Yesu nashimisha uyu musaraba. Reka none dukomeze dushimira Imana yaduhamagariye ubwami budashira. Nahoze ejo bundi nsoma amagambo y'Imana yafashije cyane mu bice 7 muri Matayo 24, hatubwira ngo inzu yubatse ku rutare n'iyubatse ku musenyi. Narebye nubona umwanya wo kwasoma ngo nuko Yesu arababwira ngo umuntu wumva amagambo yanjye akayakomeza kaza nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare, imvura iragwa, imivu iratemba, imvura, imivu n'umuyaga byikubita kuri iyo nzu, ntiyagira ikiba kuko yubatse ku rutare. Noneho Bibiliya ikatubwira ngo ariko ngo wumva amagambo yanjye ntayakomeze, ameze nk'umupfapfa wubatse inzu ku musenyi, imivu iraza imaze kuza, imivu, umuyaga, imvura byikubita kuri iyo nzu igiye kugwa kwa kwayo kwabaye kunini. Bivuze iki? Ntabwo ikibazo kiri mu kumva amagambo y'Imana. Ni ikibazo buri abantu b'Imana bagira samagambo make bumvise. Si n'ubumenyi buke. Dufite ibigo byinshi byigisha ngo Bibiliya. Dufite abantu benshi bafite za PhD muri theology. Dufite abantu b'abahanga basomye ibitabo. Ariko ukibaza ibi bintu abantu basomye, ese iyo muvuje imvura ikaza imiyaga ikabahururiraho bahagarara bate? Satani yaneya kandasi myambiye yameshwa mahoro menshi no kwibukaye suko yanegeye ava mu ijuru mbashubure. Ikigirira akamaro umuntu ntabwo ari ibyazi, ntabwo ibyuzi ari byo bikufitiye akamaro, ntabwo indirimbo uzi ibyo zigufitiye akamaro, ahubwo ikigufitiye akamaro ni ibyo wakomeje. Ibyo umuntu akomeza ni byo bimufitiye akamaro, kuko n'umubiri burya mu mubiri wawe usanzwe turya ibyo kurya bitandukanye, kandi umubiri ukuntu bigenza byose ntubikomeza. Hari ibyo umubiri uremye ku buryo urya ibyo uriye umubiri ukishakamo ibyo ukamura akabivanamo ibigutunga bitari ngombwa bikajugunywa. No mu buryo bw'umwuka niko umuntu ameze. Amagambo y'Imana wumvise hari akunyuraho agasanga utayumva, ariko hakaba n'amagambo afata. Ikikugejeje aho ugeze uyu munsi ni amagambo wakomeje, ntabwo ari amagambo wumvise. Impamvu Petero yavuze ngo ibyo mwumvise mbere na mbere mureke bigume muri mwe, ni ukuvuga ko ikintu gikomeye ni uko ibintu twumvise biguma muri twebwe, amagambo y'Imana aguma muri twe. Reka nkubwire, wumva amagambo yanjye akayakomeza. Ibyo bita kuyakomeza ntabwo nzi ukuntu umuntu yabyita, ariko ntagucike ukayahindura igikoresho cyo gukomera. Ntagucike amagambo y'Imana wumva ntagije muri gucika. Ayo magambo agukomeza ni yakurinda umuvu. Natangariye Imana ukuntu iteye. Imana ntago ishaka gutetesha abantu bayo, ntago ari bwo buryo Imana iteyemo. Imana inyuza abantu bayo ahantu badakunda badashaka, kugira ngo bahindure abantu bo guhangana n'igihe kidasanzwe. Kandi nigeze mbwira abantu nti niba uri umwana w'Imana wajya ureba ko Yesu ikanowe yari umwana w'Imana bwite uko yabayeho muri iyi si, uzarebe ikintu Yesu yigeze agira cyiza muri iyi si uretse gukora umurimo w'uwamutumye. Nk'uko yabivuze hari igihe bamubwiye bati wari iki ngo baramubaje bati ko databuja utigeze urya intumwa ze, arabwira ngo ibyo kurya byanjye no gukora iby'Imana ishaka. Noneho rero ndashaka kukubwira ngo muri 25 mu ndirimbo zo mu gakiza yaravuze ngo mu rugendo sinabimenya byose. Hari n'igihe dushaka kubimenya byose, ndashaka kubwira ko ntabyo uzamenya rwose, ntabwo uzabimenya byose. Paulo yageze avuga ngo tumenye agace, yaravuze ngo mu rugendo sinabimenya byose, ariko aravuga ngo ariko nzi ko nzabimenya. Aravuga ngo ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ibyo nkwiriye gukora. Wari uzi ko mu gihe utaramenya byose utaramenya n'ibizakurikira, Imana iguhamagariye gukora ibyo ishaka. Ndashaka kukubwira ngo amagambo y'Imana ukomeza niyo azagukomeza.
amagambo y'Imana ukomeze neza gukomeza ariko nta amasezerano yo kudahura n'ingorane ahari bibiri iravuga ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi imukiza muri byose noneho kavuga rero ngo ntizigera yemera kumukiranutsishwa n'inzara cyangwa urubyaro rwe rusabiriza ariko se iyo wavuze kwishwa n'inzara wumva iki ni ukuvuga ko inzara izaza imeze nk'urupfu ariko ntuzapfa kandi ujye usome Zaburi 9:4 ireta ikubwira ngo babira mu gikombe cyitwa baka iyo wanyuze mu gishusho cy'urupfu baca no mu rupfu undi muri ibi biravuga ngo tuzagwa no mu rupfu tuzabaho mva nkubwire inshuti yanjye ikintu kizagukomeza mu bibazo byose uri kunyuramo nibyo wanyuzemo nibyo uri kunyuramo nibikutegereje na magambo y'Imana ari muri wowe wakomeje reka rero nkurekere kwisuzuma no kwitekerezaho umenye amagambo y'Imana ufite muri wowe ntiyazakukomeza umuntu bw'Imana ubane nawe abona Imana akugote